Ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Gasuko Media TV na muhungu w'abanyarwanda Jesu Kristo wabipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore banyarwanda banyarwanda kazi banje kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana nyagasani gukomeza kubana namwe abantu benshi cyane rero bakomeje kugenda banyandikira bambwira ngo Jesu Kristo wabipanga turagira ngo duhereze kubumenyi bw'ibijyanye na YouTube ndetse n'uburyo umuntu ashobora gukorera amafaranga ku mbuga nkoranyambaga niyo mpamvu navuze ni uno munsi reka wenda mfate umwanya kugira ngo mbashe kuba nabasangiza kuri bumwe mu bumenyi njyewe maze gukora YouTube ku giti cyanjye maze kuyikora mu gihe kingana n'imyaka itagera kuri 5 ariko nanone nongera kubabwira ko maginga ya ngaya mbeshejweho na YouTube wenda abantu benshi bamwe bamwe akunda kumbwira ngo Jesu kuzwa mpango ngo ushobora kutuye muri America abandi bakama ngo nshobora kuba nuri muri Europe abandi gutya na gutya nkuko ngenda mbibabwira umunsi ku wundi ntuye mu gihugu cya Mongolia ari naho nakomereje amashuri yanjye ariko maginga ya ngaya nkaba naragarutse wacu mu Rwanda mumbaze ngo nokubera iki mu Rwanda hari content nyinshi cyane umuntu ashobora kuba yakora niyo wagenda ukabyuka mu gitondo ugakora content zijyanye n'ibimera ukagenda usobanura abantu hari abantu benshi babayeho batazi n'ubwoko bw'ibyatsi bagenda babona hirya no hino niyo wabyuka mu gitondo ukavuga ati izi ngizi ni nyabarasanya ukayifata ukayisobanura iki ni cyatsi iki ni igiti cy'umuduha iki ni cyo giti cy'umuguruka iki giti nicyo bakuramo wenda isekuru ibi byatsi nibyo babohamo ibyibo iyo nayo ni content so hano iwacu muri Afrika hari content nyinshi cyane ariko nanone viewership yo muri Afrika hari gitinjiza amafaranga menshi cyane ari nayo mpamvu wenda ushobora gusanga hari abantu benshi bakunze kuvuga ngo ese ko ngo nari mfite ngo views nyinshi kuri YouTube ngariko nkabonaga amafaranga atari marinjira ari menshi so ibyo nabyo ni ibintu abantu bakunze kwibaza bakavuga bati nabigenza gute kugira ngo nanye nge ninjiza amafaranga wenda nkayo basabe binjiza nabigenza gute kugira ngo nanye ninjiza amafaranga nkayo abandi ba blogger bakomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda bashobora kuba binjiza so YouTube kugira ngo winjize amafaranga menshi bisaba nibura kuba abantu bareba ibintu byawe atari abantu bo mu gihugu kimwe gusa nk'ubu ngubu uramutse urebwe n'abantu b'i Burundi cyangwa se ukarebwe n'abantu bo muri Lesotho Estonia n'abantu badashobora kuba bagira gute badashobora kuba ba contributing kuri ads zawe n'ikintu na gito ibyo bihugu simbipfobeje cyangwa se wenda sinshanze kuvuga ngo nibyo bidashobora kuguhereza amafaranga ariko nyine kubera ko nk'ama company aba yaramamaje kuri YouTube acururiza ibintu online ari yavuga ati giye abantu b'i Burundi muzabereke product zanjye njye abantu muri za Lesotho muzabereke product zanjye so ugasanga nyine ugize views yagira ku 1500 cyangwa se ukagira miliyoni ariko utinjijemo n'ibihumbi 100 kora ko abo bantu ntago azizicamo niyo mpamvu rero twibwe twanahisemo nka Kasuku Media turavuga tutireka dukora ibishoboka byose abantu bose bumva bashaka gukora bakorera amafaranga online tugire gute tubigisha uburyo umuntu ashobora gushinga YouTube channel ariko nanone ikamwinjiriza amafaranga nubundi nk'umuntu ufite amaza kodeshwa cyangwa se umuntu ufite iki umuntu ufite kenkayire nyabugogo benshi bumvaga bitashoboka ariko ngira ngo murabizi ubu ngubu abasore benshi cyane barimo barakora ku mbuga nkoranyambaga barimo baragenda bagira gute barimo baragenda bahindurirwa amateka y'ubuzima kubera iki kubera gukora ku ifaranga kuri kirigita YouTube wakoze neza ifaranga riraza ariko banze urebe ni ubuhe bwoko bwa content hari ibi content byinshi cyane wenda abantu bakunze kuvuga ngo byinjiza amafaranga ariko nabyo bikunda kuba demonetize ibi content ngo byo kuvuga inkuru z'intambara ibi content byo kuvuga ibintu ngo by'ibirwara ibi content byo kuvuga ngo imiti ngo izamura ngo ubunyabugabo imiti ivuga ngo igabanya ngo ubunyabugabo izo content rwose kuba demonetize ni ibintu byoroshye cyane ni nayo mpamvu twavuze twebwe ngo reka tujye tubahereza content nk'abantu wenda batuye hanze batabona umwanya wo kugira ngo bakore YouTube bo twabashyize igorora turavuga tuti nubundi dufite ibikamera byinshi bigera ngo muri kamera 500 reka dukore ibishoboka byose tujye tubahereza content kandi kindi YouTube buriya ntago uzazufate ngo ufate ngo aga content kamwe ngo aka video kamwe ugashyire kuri YouTube ngakunga ko kazakwinjiriza no ibishaka ko nayo feeding every day every time uyi feeding nibura video 5 ku munsi
kandi zifite ireme za video nubundi zo zarebwe n'abantu bari mu mahanga za video ziterebwe n'abantu bari hano hafi gusa muri East Africa ibyo ni ibintu ndimo ndababwira gende mo ndabarabura wende jo nejo bone nshobora kuba ntakiriho ariko zino video zange zizagumaho muzagume muzirebe murebe muti umuhungu yari yaraturabuye uri mu rajya kwirukanka ujya gushinga ngo zari casto ukajya gushinga ngo za butike ukajya gushinga ngo za ugagura ngo za moto ukazikira mu mihanda amafaranga yawe ngiye icyo nakubwira cyo yafatuye ashyire muri YouTube uzanshimira ariko uziko buri kuri YouTube hari nk'igihe umuntu afata nk'ibihumbi 10 by'idolari ibihumbi 10 irimo miliyoni zingana ni miliyoni zigera kabakaba muri 13 so abantu benshi cyane rero ari giye batazi umuvuna ariko noneho trick iba kuri YouTube ntaga abantu bayize no kuvuga ngo YouTube iri muri ikora nanone ntaga isaba guhubagurika igira amasaha ba uploading iraho bakareba title yibyo wa uploadinze nabwo ira attractive bakareba thumbnail ibyo wakoze se bimeze bite abantu benshi rero barahubuka ukazanga nyine yashinze YouTube channel ariko agahora ataka buri munsi ngo yewe na views mfite kandi mbona n'ubundi abandi bantu dukora bimwe bafite views none ugasanga ugiye no gushaka gushyira kuri YouTube umuntu utari skilled umuntu udafite ubumenyi buhagije ibintu avuga ugasanga nawe nyine ni ikintu cy'ikirogoryo kiraho ngaho hari abantu banyabwenge babicire mu masaro yabo arimo ararya gake gake arimo arakurikira no kuri YouTube iyaje ragasanga umuntu ni ikintu gikebura buryo gikigorye kitazi ibyo kivuga ntagashobora kuyireba kabiri ukagenda utakaza viewership reka wenda yewe nifatireho urugero hari ubwo wenda abantu bashobora kuvuga ngo Jesu Kristo wa mipanga aratukana ariko ari skilled skills na knowledge byo bwabyo bishobora kwibagiza umuntu kubwenda utukana kubwenda uvuga ibishego sinzi rimo byo abantu bonse bashobora kuba banankurikira ngewe nzi neza ko ari abantu babo papa n'aba mama bakuze cyane ariko baza kubera skills na knowledge icyo ntazi nange sinya nyivugaho uzi kugira ngo ugerageze kuvuga ibintu utazi iyo ubivuze bataka kufata nk'ikigoryi point entry nta no kuzuyaza ibyo utazi gerageza wende ejo uzabyihugureho uzo bivuge wamaze kubimenya ari kurabireka noneho hari n'abandi bantu bajya baza kuri YouTube akavuga inkuru atize yatanazi neza akaza avuga ngo ngemba mbizi ari abantu ubwo mu bya inkuru tize ikazwa ngo mbambizi ngenga makuru mbanya afite ngo ndi ntasi inkuru ngo ndi umukada ngo ndi ngo ndi biki n'ibiki byihorere shawo so ni ukuvuga ngo rero ngewe inama nabagira abantu mushaka gushora amafaranga yanyu muyashore ku mbuga nkoranyambaga nta gihombo uzigera ugira ariko nanone mu gushora amafaranga ku mbuga nkoranyambaga hano naho bisaba gukora papa yake ntugire ngo aka video kamuzaga kubita hanze ngo uvuge ngo byayi bibiraza kukwinjiriza never and ever urakora mpaka ara abantu benshi cyane wenda bashobora kuvuga ngo Jessica zo mu mipango ese ko wavuye aho wabaga urumva nabaga mu gihugu cya Mongolia ariko cyane cyane nko muri bya bihugu abantu ntibabonana wenda ngo twahura tugatera blague twita twitereka tukagira ibyo tuvuga abantu ntago babonana ku buryo nshobora kubona nko mu cameraman ushobora kuza akankamera umu editor akanye ditingire sinzi wenda abantu benshi cyane bakunda no kuntwerera kuba ngo ntuye muri Amerika abandi ngo za France n'ibiki byose ariko reka wenda tunavuge gutyo da ariko uzarebe niyo wenda naba na travelings ntago nshobora kubona video zingana nizo nabona ndi mu gihugu cy'u Rwanda so ariko ikintu kimwe nshobora kubwira n'abari hanze hari uburyo ushobora gushyiraho abana b'abakozi bakagukorera kandi bakagoreza content za YouTube n'umuntu ugakomeza ukinjiza ugakomeza ukorongaho umurimo w'amaboko ariko nanone ufite na YouTube channel yawe imira kwinjiza amafaranga ni nayo mpamvu rero nk'aka suku media twabitekereje tuvuga ati turavuga tuti hari abantu babuze uburyo babona content du creating uburyo abantu bagomba kujya babonamo content gute rero twebwe icyo tubwira gusora tubwira uti ngiyewe mfite YouTube channel
nchaka ko muzajya mumfeedinga content ku munsi tugukwereza content eshanu ushya kuri YouTube channel yawe ariko natwe amafaranga tuguca mwabantu sha eh kuko turabiko gukorera byose turagukamerera tukakuuploadingira kuri internet yacu byose tukabigukorera wewe gusa cyo wicara gusa wicara uriyorera amafaranga abandi bantu rero barakomeje kugenda bambaza se Facebook nayo yabihemba nibihembite hari uburyo tugukoreramo Facebook account ikajya guhemba koko nibyo ariko Facebook zihemba na ama page na ama Facebook page ufite group ya Facebook rwose umeze nk'umuntu wibera mu kimena nyine ntacyo wabara ku Facebook page iri hejuru y'ibihumbi 10 iraguhemba rwose nta kibazo trick rero iri ha handi nyine nibyo bituma tuyigukorera kugira ngo ihembe eh ni trick dukoresha nabakubwishye requirement zabigomba kubifite 10 ariko trick twebwe ni dufite technique trick na tactique dukoresha kugira ngo ibashe kuba yaguhemba so baba bantu bajyaga babimba zabambaza ngo ese Facebook rahemba nuko nyine biba bimeze ikindi abara abandi bantu bakunze kumbaza ngo ese Jesus kwizo mipango ko kuri kasuku media Rwanda ya Instagram utagikunda gushyiraho ibintu ndagira ngo mbabwize ukuri mwo kabyaramwe ngiye ndi umwe mu bantu badakunda gukora icyo bita travail nil cyangwa se akazi katashobora kumpemba kasuku media Rwanda ni Instagram iraho ngaho gusa nyine yagatwiko n'ibiki byose icishwaho amakuru nyine araho ngaho n'ibiki byose ariko ira ntago ihemba ntago ishobora kumpemba kubera ko yagiye bari reported too many times ariko ya ndi ya Jay Squeeze akayabo gacaho zo naba abantu bo bakeneye ko tubafasha kugira ngo Instagram zabo zibe monetize namwe mutugane wabo yifite Instagram wabo utayifite turagufasha abandi bantu bakunda kumbaza ngo ese TikTok uretse bya bintu byo kwirirwa abantu basaba amafaranga kuri TikTok ngo tapinga oya twe ntago ari kuri twe turaza tugashyiraho video kabiri mirinjiza gake tutanahare so abantu mwajyaga mumbaza ngo Jesus kuzaba mpanga twabigenza gute kugira ngo tubace kwa twakwinjiza amafaranga kuri TikTok namwe ndababwiye nemugire ngo se nababwiye so niba ushaka kwinjiza amafaranga kuri TikTok we tugane icyo nababwira rero ni iki ngiki amahirwe arahari menshi cyane kuba namwe mwatangira kwinjiza amafaranga kuri izo mbuga nkoranyambaga ariko mufite amahirwe mu gihe mwaduhamagaye niba mutaraduhamagara rwose nababwira iki muzakomeze nubundi mu Rwanda narwane no kujya kubikwa mu Rwanda narwane no kujya mukora imirimo yo guterura ibishingwe n'ibiki byose ababishaka rero gukorera amafaranga ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se abashaka gukorera amafaranga online muze kuza kunyandikira kuri no nimero cyangwa munampamagare directly mubaye mutanabishaka kumpamagara muzaze mudusanga ukazaho dukorera ni Nyamirambo ku muhanda ujya kuri Baoba aho utangirira wahagere rero ukampamagara nkabwira abahungu bakagukingurira igipango tugatangira akazi nawe nimushaka gukorera amafaranga gira tugane ngayo ngukorera iyi ni kasoko media tv niwa muhungu w'abanyarwanda Jesus kuzo mpanga icyogere mu nkuba mukore subscribe cyangwa mururere.